Sando bite? Sawa. Uracyari ku gisenyi se? Uri live kuri Juri TV. Uri live kuri Juri TV turi batwibaza ngo ese koko ibintu nabonye byari ko mu binyamakuru? Ah, tubwiye ni udukingiza twashije. Koko nibyo cyangwa ari ukabiriza? Shanje ntabwo nabimenye kubera buri muntu abafite ibintu bya mujyanye urabyumva. Cyane nagiye just go having a fun, so ntabwo namenya ibyo kuri nimba atari ibyo kuri. Ntabwo ubuhe buryo. Ntabwo urumva njye nabimenya kabisa. Hari inkuru nabonye ku bitangazamakuru bavuga ngo udukingirizo n'amaroji byashize. Amaroji yarashize? Roji ngo zarashize? Ibyo udukingirizo byo. Urumva abantu bari bavuye i Kigali ni abantu benshi cyane, harashize. Abantu bakajya barara mu mamodoka yabo cyangwa hasi bakarara mu tubyiniro bwacya bakashaka ukuntu biranja, ariko aho kurara ho hari hashize n'ibyo bari babyongeje. Uraho? Uraho neza. Amakuru? Ni meza. Nashaka kukubaza. Yaranyemereye. Buriya njyewe si ukwiyemera. Amahirwe ngira. Nta mukobwa nyambwira ko mukunda ngo nyangire. Ibyo byose bituruka ku kuba abantu batagira boyfriend na girlfriend. Ari pafu pafu. Kurohe byatangiye ryari? Kubaho se gutyo bya pafu pafu. Urababaye? Si rimwe si kabiri. Kwa kuri umujama kurya bimunanira? Kumwe bikamunanira? Byihorere mwana. Kari akantu kaba ari kabi byatari. Depression. Ya danja. Ah, depression ni ya nyayo bro. Bazagushuka. Wigeze ugira mu icyo gihe? Se. Ndagushimiye cyane udukurikira umunsi ku munsi, ngusuhuje bikwiye ku mutima kubera yuko nawe udukurikira bikwiye ku mutima. Ibyo ngibyo ni byiza cyane. Aho muri hose rero ndabasuhuje cyane mu bihugu binyuranye, haba bari mu Rwanda mu gihugu imbere n'abari hanze y'u Rwanda. Ndagarutse, nitwa Sharomi, tubana umunsi ku munsi, kandi mbashimire ko mugenda mukanda subscribe. Batwumvise niba twumvise rwo bwa mbere bwo abayikanze imbere yabwo baragushishikariza kuba nawe wayikanda kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona inkuru zacu tubagezaho umunsi ku munsi, kandi nzi ko amasomo avamo aba ari ingenzi. Ndakira umwe mu bantu twaganiriye ubushize mu biganiro byo hambere, ariko n'uno munsi icyifuzo cye n'icyifuzo cyanjye byashatse ko twaganira tukongera tugasubukura aho twari tugeje, ariko nanone ku yindi ngingo. Uraho cyane? Meze neza Sharo. Amakuru? Amakuru ni meza. Ari kuzi ko iyo utavuze ngo Sharo mi ntuyishyireho abantu banyitiranye ngo za Sharo muze mu makorari. Oya Sharo, Sharo ese ibyo ngaho uvuga izina ryawe warihina. Uvuga izina ryawe warihina. Ntabwo bajye barihina. Okay, uraho neza Sharo. Sharo mi. Ushaka urarihina iki? Sharo mi official. Kariga ni inyuguti eshatu. Ubwo mu nyuguti eshatu urashaka kuvuga ni igice. Sharo mi. Okay, utana ntabwo nzarihina. Ntabwo bajye barihina uburyo se. Sharomi wacu. Ariko nibwo gutera ikibazo. Kuri na biremewe. Nta kibazo, nta kibazo. Ntabwo bajye barihi. Nzajya ndihimura ubutaha cyangwa se ndihimura. Iyo urihinnye, ushobora gukomeretsa abantu benshi cyane, haba mu makorari abyitwa mu barokore, haba n'abandi baturage hirya no hino babyitwa bakaba wamvuga mu nkuru yenda ibabaje, bakagira ngo nibo. Ariko njye n'ubundi nitwa Sharomi, ntacyo bitwaye kuba bisubiyemo, kugira ngo wenda n'abadukurikira nkuru urwo rujijo. Yego. Wowe witwa nde? Nitwa Kwa Kundi. Ya nitwa James ntibabizi, abakunzi ba Juri Official na Juri TV barabizi. Barabizi. Nakubona ku iherena ryawe bwa mbere mu mateka nkubonye wambaye. Wambaye iherena. Bwa mbere se? Kubera iki wambaye iherena? Se Sharo, Sharomi nawe kubwira gute? Iherena ni umurimbo. Ni umurimbo bisanzwe, nta kindi. Ntabwo ndi umustari, ni umurimbo. Kuko nyine gusa ntagace yahandaga se wakagura nkakambara takambara. Yego. Ubu nta bibazo wari witeze uzabazwa kuri iyo ngingo? Ibyo byo ntabwo byabura. Ari inshuti famiye ntabwo byabura. Mama yarakubaje ati kuki wambaye? Oya mama ntabwo arambona, ahubwo ni hano agiye kumbonera. Ni hano agiye kumbonera. Arakubonye rero ngo mwibisobanure. Agiye kumbona. Mama rwose kwambara iherena nta kibazo kirimo, ni umurimbo bisanzwe nk'udukomo, impeta, nta kindi. Kandi nawe urabizi bantu. Cyangwa kuki utamubwiye se ngo urabizi ndi urubyiruko, mfite amaraso ashyushye. Aya amaraso ashyushye se ntabwo. Se aya ntabwo amaraso ashyushye ngiye atuma nambara iherena. Aya. Atuma ugira ute? Atuma nduhuka. Amaraso ashyushye.
Utuma njya mu biruhuko. Atuma njyama gasinziye. Yego. Yasashyushye n'ikindi kintu. James yambaye n'ubundi wa mugani impeta. Yambaye udukomo mu byukuri ndabona ari umusore ujyana n'ibigezweho kuko yambaye na deshire n'amapantaro akozwe n'urubyiruko. Deshire ntago zigezweho. Izi birara. Abaya kera niko bavugaga. Ariko umuntu nyine utari civilize mu mutwe abemba ko deshire ari ibirara babyambara. Ibikomo impeta. Yego. N'amaherena. Benshi niko bavuga ariko nta birenze. Nabikaze cyane birimo. Ubwo sindi bigaruka kuri outfit yawe agashati keza cyane n'agapira kari imbere kafite marike urasa neza James. Okay, ya rwa Rwanda se. Urakoze cyane. Ariko nawe urasa neza. Ndabona twambaye n'amapantaro ajya gusa. Okay. Inkweto ni bitandukanye. Dore mu bwanjye kiki. Nigize rwose nigize. Ndi kwimaringa cyane ni kumutumanyera ariko nta kuri inkweto se we nari rekeraho. Turi ku itariki eshanu ariko ziba nziza ni itariki enye. Itariki enye nazo ziba nzirizwa n'itariki ya mbere. Iyo ni iminsi yose ifite ikivuze ku Banyarwanda ndetse n'igihugu cyacu muri rusange. Especially itariki ya kane, itariki Abanyarwanda babohoreyeho igihugu. Turi guseka rero tunishimira ko bafashe iyo initiative yo kugira ngo badushyire. Kugira ngo biriya bintu byari bikomeye. Byari bikomeye cyane. Urumva turi kwishima. Nabonye Christopher ari gufata aka video n'umukuru w'igihugu. Ntabwo ashaka kuyisiga. Ntabwo ashaka kuyisiga. Kandi nawe ari wowe ntabwo yapfusha. Amahirwe uyabonye ntabwo yapfusha ubusa. Ntabwo yapfusha ubusa. Biriya byose ni ibirangarira abantu bishimye. Bishimiye ubuyobozi kuko nta by'ukuri shangiye hari n'umuyobozi ku isi w'umuperezida wigeze ubona ajya muri Snapchat y'umuturage usanzwe yenda tureke kuvuga ngo Christophe n'umuhanzi naramubonye Macron ubwo yari ari mu Rwanda ni mu Rwanda nyine bibi ni mu Rwanda biba ariko buriya bibaho nuko tudakurikirana cyane ariko bibaho bivuze ngo igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cyonyine kinyomoza abandi kabavuga yuko urwara abanyarwanda nibishimye kandi icyo kintu kibamo sinapfa kubabaza perezida wacu ni perezida w'abaturage bajye babireba bajye babireba rwose iyo ni mvuga inyomoza hanyuma James rero turinjira mu kiganiro umusore wavukiye hehe noneho umusore ajya kuri biography biography se navukiye mu Rwanda nibyo nubundi kuvuga ikinyarwanda burasirazuba yego kahe karere mu karere ka Bugesera yego utuye i Kigali birumvikana uri Kigali waje uje muri ghetto oya famiye yari imutse nayo njeje ni ngafamiye njeje ngafamiye muza kwibera mu mujyi hariya Kanombe yes karembo makuru winjira mu rugo eh yandi rimbya jese barafu mase hanyuma ukimara kugera i Kigali ariko si Kigali rwose nihuse utaragera i Kigali ukiri muri primaire wayize hehe ubwo nyine ni Bugesera. Bugesera secondaire. Secondaire nayigiye Troncome nayigiye ku bigo bibiri. Karongi. Na hano indera ahantu bita se naho ngiye kwamamaza ikigo. Crayes. Oya. Mami. Ii. Uzi ko kera? Nyuma ya Crayes n'undi kirahari rega ujya kure. Oya na Crayes si ikigo nacyo kiri. Nayigiye hano. Bita mwebwe. Yego, abantu nkatwe nyine. Aba ariko. Yego. Yigira hano indira. Ndakubona uri muri primaire cyangwa se ukiri akana wari umeze nka kamarayika. Akana k'inzobe gatoya cyane gatukura n'akazungu. Brase nibyo. Ko nakinaga umupira cyane buriya ngewe. Nakinaga n'akantu ko kwiyamira mukuntu urabizi nayo nyine uri muri primaire niho yamaraso buriya bari. Ashyushye. Guhera za sixième primaire kuzamuka. Urumva uri umuntu wa danje. Uzi ibiti nariye kiriya gihe? Sharabyihorere sha. Uzirikiza? Ah, gukubagana. Warakubaganaga bya cyane n'ikimenyimenye dore hano hari akantu niwikira kuri ubwo gukubaganye. Aba bakuru bakugize bate? Hano nakubaganiye mu peti. Uri wakoze iki nako? Sora namukubaganiye. Twapfuye umupira karere. Antera ibuye hano. Ehehe. Jishuko yarivuyemo. Yarivuyemo. Shaka muganga akajya ambwira ariko nkubitaho urupfuka ngo kanga kandi wishyira akantu keza uranyumvira muganga kuko gati ukanga kandi wishyira akantu keza agapopi byose rero bicamo byanze bikuze mana watunze girlfriend bwa mbere utunga girlfriend warufi nyaka ingahe brase ni ingahe ra zishara kari kera ese si nka uwo ni nakwita nka girlfriend cyangwa se bya bindi by'ubwana girlfriend umuntu agwira ati ndagukunda urankunda
ndumva nari mfite nka 18 gutyo cyangwa 18-19. Nibwo wabwiye umukobwa uratinyuka? Yego. Ubwo nabivuze ariko nyine byari biranga ariko ubwo nawe namubwiye ko mukunda. Yarakwemereye? Eh yaranyemereye. Buriya njyewe so kwiyemera amahirwe ngira nta mukobwa nyambwira ko mukunda ngo nyangire. Ntabwo ajya kuva mu nzara. Kuko nyine hari ukuntu ujya kubwira ikintu umuntu amaze kumenya ko ari yego. Waragiteguye Flo. Nta mukobwa ari wabwira ko mukunda ngo kwangire. Ah frase shara ndumva nawe. Ndumva nawe niba hari agashyire muri comment. Ashobora kuba hari ntamwibuka. Yego. Abishyira bavuga ati oya sinakunaniye. Nta eh aze kubyandika muri comment. Cyangwa nyandikire niba afite nimero yanjye. Abinyibutse. Akwibutse. Mfite narakunaniye wibeshya abaturage. Shano ni gake ni gakeya kuko si benshi cyane. Ariko abo twagiye dukundana kuko ni n'abakobwa bakitwa twakundanye igihe gitoya. Yego. Uyu munsi turaza kuganira minota mike ishoboka ubu turi kugira no kumusoza. Tutangiye dusoza. Yanga ajya gavuga ngo gatangiye kanakomeza. Urumva nawe iruhuko ridashira. Hanyuma turaganira ku mpamvu nyamukuru iri gutera urubyiruko kwishora mu bintu bibiri byugarije urubyiruko. Icya mbere kwishora mu busambanyi. Bakavuga ati bakumva ni na byiza nyine kumva ni proud. Icya kabiri bakaba nahoze numva ikiganiro cy'urukiko rw'ubujurire niyo numvaga. Oya ni kwafata ku mavuta kuri 3D bavuga yuko afata ari kuvuga yuko abakobwa aribo basigaye banywa itabi ryinshi cyane mu gihugu. Daniel ngo basigaye bahita Daniel ubwo uzajya avuga ati zana ka Daniel ari umukobwa zana mpita mbimenya ko ntumye itabi. Hanyuma bivuze ngo urubyiruko rufite ikibazo gikomeye kandi nawe urubyiruko of course ubundi byatangira ryari abantu bajya kureka gukundana. Ibyo byose bituruka ku kuba abantu batagira boyfriend na girlfriend ari pafupafu. Kurebe byatangiye ryari kubaho se gutyo bya pafupafu? Ntabwo nigeze mbaho gutyo. Ntabwo nigeze mbaho gutyo gusa nzi ababibayemo. Ariko nyine ndakubwira nkurikije uko mbibona ikintu gishobora kuba kibitera. Ariko nge ntabwo nigeze mbaho gutyo kuko wenda reka ngufashe. Wigeze uba mu rukundo? Yego. Wigeze ubabazwa n'urukundo? Ntabwo navuga oya cyane. Urababaye? Si rimwe si kabiri. Kwa kuri umujama kurya bimunanira? Kumwe bikamunanira? Byihorere mwana. Kari akantu kaba ari kabi byatari. Depression. Ya danja. Ah depression ni ya nyaye bro. Bazagushuka. Wigeze ugira mu icyo gihe? Buse. Yego. Aha. Mu masagonda rwose yawe ishakira. Bari rumbwire ngo byari byageze gute. Yavuye intangiriro y'insoreza. Basi tuboneho tugatuga tubiganireho nk'aho ari umwanzuro. Tumva ushaka ko ntanga testimony ariko testimony y'urukundo rwawe. Hari ibyo byakugisha n'abantu benshi cyane bakurikiye Juri TV. Sharo reka nkubwire mu magambo make nakunze umuntu turakundana. Igihe kitari gitoya kuko buriya abantu bakundana babaziranye ku bintu byinshi. Buriya rero byagutwegeye kingana n'iki kugira ngo umuterete byantwara cyangwa muhurira mu gihe cyo twabanje kuba ufite bisanzwe ni gake cyane uzahura n'umuntu bwa mbere mugata mukundana byantwara igihe gito. Yego. Nk'amezi atatu ane gutya atanu. Yego. Dukundana kugira ngo umubwire ijambo ngo ndagukunda amezi atanu. Warabanje kumwiga? Yego, nari nabanje gufata igihe cyo kumumenya aramenya gutyo. Yasaga ate? Sibura ntabwo akwiriye. Yari mwiza. Sikubaye mwiza ni yari mwiza uko niko yasaga. Urabaga skin? Yari inzobe ariko idakabije. Yego, kayobe gake cyane. Wowe wavuga se ko umuhungu w'inzobe n'umukobwa w'inzobe bitajyana? Ntabwo yari inzobe. Yari akayobe gatoya karinganiye ariko ntabwo yari igikara. Yego. Uramubona? Ndamubona icyo gihe nari ngikora no kuri fine. Ndamubona turahura nyine turakundana. Barakundana. Hanyuma ariko ugahinda kaje gutangira gute? Twararekanye nyine kuko hari ikigero impamvu ituma umuntu areka undi. Sharo ni ibintu byinshi bitandukanye abantu bari byumbwira kuko nakubare sinabyumbwira bari byumbwira abakunzi ba Juri.
byagenze hari gucitingana cyo ni cyambere ngiye mfata nka main cause sibyo hari kuba batumvikanye ku kintu rimwe ku kintu runaka kuko sitegeko ko abantu bakundana bumva ibintu kimwe ngiye nshobora ku guturiya nka byihorera nka ceceka kugira ngo wenda nkureke nyuma nubona ingaruka zabyo uzavuga uti kandi wa mukunzi wanjye yambwiye gutya rero hari kuba wacitinze umuntu hari kuba mutumvise ibintu kimwe hari no kuba ndumva ari ibintu bibiri ngewe ahanini komeza ndakumva nibyo bibiri ndakukumva rwose wowe nibyo bibiri nakubwiye yego hanyuma we icyababayeho ni ikiye ku pre yanjye ndumva hari ryari se ubundi mu mwaka ntago ndi buvuge ariko byarabaye ubwo ni 2020 2020 hari 2023 aho yanagarira 2020 ni nakangaye ntago umwaka mwibuka ariko ntago mwibuka kuko sti nuna buri gihe ibintu byibuka kuko wenda ubukomeza ubiganira n'umuntu ntago tuvugana nase ubwo tubiganira ubwo ntuwibutse ntago nawe wibuka pe hashize igihe kinini nyine byagenze gute kugira ngo mwisange mwatandukanye nicyo ndiga nta uri gari ikiri gusimbuka kandi icyo nshaka sinavuga reka mvuge wenda ku rukundo rwashize wenda urwo nari mufite rwarashize urwo yarafite rwarashize umwe muri twa gati yacu yego kuko mani buriya muri relationship hari ibintu bibamo abantu batitaho akenshi abantu iyo bakundana bazanamo nyine utuntu two kubabarirana ariko kabarira umuntu uvuga uti nuko se reka ntazaryongere ariko wa wundi bakuvuga ati arankunda gutya na gutya ejo azabire kuko hari igihe were ku muntu urukundo rwinshi akirara agatekereza yuko utashobora kumureka yego muri make ndumva ari nyine ndasubona tubigiyemo naba ngiye kujya muri deep ariko ntago ari ngombwa ikingenzi nuko twakundanye turarekana mutandukana mute rero neza mu mahoro kuki wababaye wambwiye ngo nagize depression mu rukundo nuko namukundaga na cyane nakoreka nkongereho sinzi wenda niba zareba iki kiganiro naramukundaga cyane nawe arabizi yego agarutse mwasubira oya kubera cyararangiye baravuga ngo you don't fall in love twice with the same person ya je nibyo abantu nyine bavuga iyo bikoze ziba ari memories bivuze ngo gute indobo ko mbyumvise ntago yanteye indobo ah ni indobo ariko none se yete nese umuntu agutera indobo gute mwarakundanye sharo umuntu agutera indobo gute mwarakundanye nyine mwageze mu mwagezemo hagati akurusha ujyanja ashobora kuba yarangiye dushije umunyamujyi wa mugani yandirimba ya papa cyangwe kuko honestly ntago hari igihe ukundana n'umuntu nyine ukumva ntago ibintu ari gukora yabikora yego okay nanjye ntago ndi perfect ku giti cyanjye ariko nyine reka tuvuge ko yandushije ubunyamujyi iyo depression yakumazemo igihe kingana iki kinini cyane na n'ubu se oya kinini narakize bro meze neza kinini cyane nk'amezi gutyo sinabira nangaye ntago nyibuka nayo ariko ni kinini ye ni kinini kuko narayirwaye musaza narayirwaye ntago nabihakana inshuti zanjye nizo zibise narirwaye igihe kinini byatahe uzira umukobwa nzira urukundo sha ntago naziraga umukobwa naziraga urukundo mwana oya ni umukobwa waziraga ni urukundo wabonye umutoto mwiza akunaniye agucitse igitangaje ntago ari wa mbere nari nkundanya nawe si we wa kabiri si n'uwa gatatu ahako nyine nanjye byarantunguye uburyo byangendekeye gutyo igihe urukundo rwanyu rwari ruryoshye rumeze neza sheri shusho mwibukira kuki ku bintu byinshi example nta n'igihe twari turi kumwe urukundo rwacu rugeze ruba rubi twari rwiza pe mbere y'uko hazamo ibyo bibazo rwari rwiza kuko nabyibuka ko twamaze hafi bro nk'amezi atandatu arindwi turi mu bibazo bidakemuka igihe rwari rumeze neza rero mwaryamanye mukangahe ntabwo twigeze turyamana kandi urukundo rw'i Kigali ngo rushingiye mu kuryamana nigeze nkubwira ko yari uw'i Kigali tangiye kumbeshyera
Nigeze nkubwira ko yari ukigari. Nge ndi Kigali niho mba. Ariko nkubwira ko yari ukigari. Icyo gihe bavuga ngo icyo gihe nakoraga kuri Radio Fine FM. Yego. Uwe si yari uwe? Yari uwo mu Rwanda ariko sinakubwirana yabaga. Okay, yari uwe Kigali. Aha. Ariko ntago bivuze ngo niba yari uwe Kigali natwe dukore nk'iby'abanyakigali. None se kankubwire. Jumusi wimbeshye. Ntago ndimo nkubeshye. No, niba mutararyamanye. Mise menya ko mwapfuye uko mutaryamanaga. Kuko ngo umukobwa umaze igihe amakuru mfite ngo umaze igihe utamusaba. Arakwanga se. Bahita kuvuga ati ni uyu muntu ni imbeba. Ariko yenda kuvuga. Ko wasanga ari byo koko. Ubwo nicyo yampoye. Marayika nicyo yaguhoye. Ubwo niko yampoye. Marayika nicyo yaguhoye. Ubwo nicyo yampoye. Yego rat. Ariko se nyabuna yibimbwiye. Iyo abikubwira. Ariko byamba. Ariko gikemura. Yarangwa gusa akubwira ati igihe kintu cyambere cyapfuye twapfuye nawe. Nuko utume ikibazo ngira njye kugikemuza handi kandi uri umugabo wanjye. Niko bavuga ngo ari umugabo bavuga. Niko bavuga ko ntago uri umugabo wanjye. Niko bavuga ngiye kuri umugore wanjye. Yego, niko babivuga. Iyo akubwira rero ngo James ndakwifuza nkakubura kandi mbona nta bushake ufite. Mba numva two nyene twatera akabariro rubwo ari izishingaro z'abubatse. Ngo nubwo ari ukuri niko babyita. Agatinyuka kabivuga. Yego. Mwari wari kumukemura icyo kibazo ukemera ko muryamana kugira ngo udacikwa n'urwo rukundo wari warihebeye. Yego. None se Sharo, none se nkubwire ngo oya. Sharo buriya rero urukundo rukora ibintu byinshi cyane. Nubwo kubera urukundo wari kwemera kuryamana n'umukunzi wawe mutaranashakana. Yego. Si bibi se man? Ni bibi. Ariko buri ibintu biba bibi bibaye byinshi. Rimwe mu kwezi. Mu Cyongereza baravuga ngo too much of anything is always bad. Ariko uzi gukora kuri wese bisiba byumvise. Ndabwiye ngo uvuge aho nkora. Ndetse ubwo ngize mvuga ikigukoramo. Urumva. Aradibire gihemba neza. Nyine baravuga ngo ibintu bibaye byinshi. Ikintu cyose iyo kibaye cyinshi. Biba bibi. Uzi ko ibyo bintu uvuze nkanabisubiramo. Too much of anything is always bad. Nubwo nabyo nasubiramo. Nta kibazo nabyo ari nko kubisubiramo. Ndumva byirukanga cyane byadaje. Abadukurikiye barabizi. Hanyuma rero mwana. Ibyo byose urwo ruko iyo nzira yose waciyemo yakwigishije iki? Yanyigishije ikintu kimwe Sharo. Gukoresha ubwenge. Yanyigishije ibintu bibiri kandi nari nkibagiwe. Yanyigishije gukoresha ubwenge no gutekereza ko umuntu ari umuntu. Kuko ndabyibuka ko namwandikiye mesaje batumye njya muri ibyo bintu. Ndabyibuka ko hari mesaje nigeze kumbwira nti unyeretse icyo ushoboye. Nyine hari igihe ubana n'umuntu uvuga utuye umuntu ibintu bibiri ntabwo yabikora. Yego. Hari nk'ubiri imaze igihe y'abantu bari ku Gisenyi. Ku Gisenyi harakora iba. Ku Gisenyi kandi abandi bamaze igihe. Byagenze gute? Ku Gisenyi ntago makunda. Oya. Hari abantu bahari narishatse guhamagara w'umukobwa. Akubwira uburyo udukingirizo twashize se. Akubwira kuko niba koko udukingirizo kuko twashize cyangwa. Inkuru nayo rwose irase. Aya ni ukubeshya. Ni titire. Hanyuma James. Ubona ariye urabizi nawe ko urubyiruko ruri kwishora mu busambanyi cyane. Ndabizi. Urugero nawe ntabwo ukiri imanzi. Wabyishoyemo hakiri kare. Kubera iki mwana? Sinabyishoyemo ra. Inde wabigushoyemo? Ubwo byanjemo. Byakujemo byishoramo. Ntabwo nabyishoyemo Sharo. Ntabwo nabyishoyemo kuko buriya umuntu amaze kuba mukuru ukora ibintu ubishaka kuko uba ufite ubwenge n'ibitekerezo kandi bizima. Ntabwo navuga ngo nabyishoyemo kuko kugeza ubu ngubu ntabwo ngiye mbifata nk'aho nakoze amahano nkurikije isi turimo. Yego. Nubundi baravuga ngo umuhungu w'imanzi cyangwa se umukobwa ukiri isugikwe cy'iki gihe ni ikintu ngo muri rubanda. Urabyemera? Yaba abakobwa bano urundi rwego. Mu rundi rwego umukobwa yamuzi ati se uri isugi. Ijambo rimwe n'irya gusubiza iwacu bararoga. Akumva ko yaba anegutse. Akumva ko ari isugi baba baroga. Yes. Uwo iyo spirit rero mu rugiruko rw'u Rwanda kwese ndavuga u Rwanda ko ari rwo natembereyemo bishoboka uyivugaho iki nk'urubyiruko nawe mugenzi wabo. Cyashara biragoye kubikontrola kuko ikintu kibitera ni izi social media. Izi social media ikindi ni iki se buriya ra
bavuga ko ari ubushomeri ariko nge ntago ariko mbitekereza yego ahubwo abantu bafite irari batangiye kudutamo kasamo reka twisoreze n'ubundi amaherezo bataza kudutama imizindaro ubungubu tunibusana ko turi mu gakingiro ka gisozi ahantu bita kuri nziza view guest house abashaka gusohoka ubwo bahita banaza mba akazi kikabaga hari kandi mugoroba amakupure kabisa yaba ari imbere cyane iyo hageze ewana gufata fresh sana hanyuma James dusoza tugana ku musozi ubona n'iki gitera urwo rubyiruko rwose kwishora muri ibyo ngibyo nabikubajije ariko nongera bikubajije ese depression uko yavugaga kuba abantu bajya mu rukundo bakavamo bugacya unakavamo siho mpamvu umuntu atafite umwanzuro wo kuvuga ngo pafu pafu ubwo nkunze umuntu akananira ariwe nari narihebeye nanjye ubwo nzajya ncaho nuko ararika nararika nararika icyo nicyo kuko burya iyo ukundanye n'umuntu rimwe urumva mugatandukana kubabaje cyasa guhemukiye anaguciye inyuma ko nari nakivuze urukundo rurabaza sharo cyane pe ufite shere sibyo cyasa ufite umukunzi sinzi ukumwita urukundo rurabaza nawe urabizi rero hari igihe umuntu yicara akareba gukomeza kubabara gutyo noneho edaire ku muntu mwabwiranye amagambo meza mwaryamanye gutyo ukavuga uti oya reka mbigenze gutyo wa mugani nzajya nica yigwishije reka mbigenze gutya nzajya nkora pafu pafu agafata uwo mwanzuro ni depression ahanini bitera no kumva urukundo rutera stress ngo njye nabwiye narwaye depression ngira ku rwego rwo kumva mvuga nti ndiyanze ku giti cyanjye nyitewe n'urukundo ariko ntabwo nigeze mvuga ngo ngere kuri iyo stage yo kuvuga ngo pafu pafu oya kuko nabyo birimo risk bigira ingaruka mbi nyinshi cyane rero ikintu ntekereza ko kibitera n'urwo rukundo nyine man urubyiruko hano hanze rufite depression ya danje buriya nubona umukobwa ari hano hanze ari mu nzoga ari mu itabi yaraye mu kabari yataha saa munani saa cyenda saa kumi aba afite icyabimuteye niba atari ikigare ni urwo rukundo bamwe bavuga ngo ni ubushomeri ariko ubushomeri ntabwo ntekereza ko bushobora gutuma umuntu ajya muri ibyo bintu amafaranga se yakuraho ku bushomeri nta mafaranga ufite ahubwo se hari abantu banywa nk'abashomeri cyangwa abantu badafite amafaranga umuti wawe se ni uwuhe James umuti wanjye se umuti se buriya ni uwuhe ni ugukoresha ubwenge kurusha uko bakoresha imitima yabo nta kindi ariko bari nk'ikintu maze nibaza cy'amatsiko tunasoreza nyuma y'iyo depression abana ntiwararitse abo bakobwa ntiwararika ugenda uvuga ati nzaza none nanjye ndabacamo oya gaca uwo mbonye wese umwitura none urukundo rutakibaho urukundo rubaho hano hanze hari abantu bafite urukundo umpereyeho genda rufite hari abakobwa bafite urukundo hari abahungu bafite urukundo yego gusa ikindi kintu utakwirengagiza turi mu isi y'amafaranga sinshatse kuba ko urukundo ari amafaranga ariko ni ibintu bikenerana urukundo rukenera amafaranga ngo ibintu bigende neza tuvuge uba muri iyo ghetto ufite boyfriend afite girlfriend sorry ese girlfriend wazaza kugusura gute udafite ibyo bintu byo kumutegera moto girlfriend wazaza kugusura gute udafite iyo tikiri umusubize urumva iyo girlfriend wa girlfriend wazaza gusura gute udafite ayo kumugurira iyo fanta niba banywa fanta cyangwa se niba banywa n'iyo nzoga n'iryo tabi urumva ko n'ubundi still urukundo rukenera amafaranga kandi n'amafaranga akenera iki ni ibintu bikenerana ngo urukundo rutagira amafaranga ruba rubishye oya ntabwo ruba rubishye buriya rega abarimo abarimo ahubwo nuko abantu batahumuka ngo babirebe amafaranga abarimo alo sando bite uracyari ku gisenyi se uri live kuri Juri TV uri live kuri Juri TV turiba twibaza ngo ese koko ibintu nabonye byandikwa mu binyamakuru tubwire niho dukingiza twashize koko nibyo cyangwa no gukabiriza shakye ntabwo nabimenye kubera buri muntu aba afite ibintu byamujyanye urabyumva cyane nagiye just go having a fun so ntabwo namenya iby'ukuri nimba atari iby'ukuri ntabwo urumva njye nabimenya kabisa
hari inkuru nabonye ku bitangazamakuru bavuga ngo udukingirizo n'amaroji byashize. Nk'umunyamakuru nawe nk'ijisho ryawe ry'umunyamakuru koko twarashize kuko nubwo wagiye ari kuri n'umunyamakuru se n'amaroji yarashize roji ngo zarashize ibyo udukingirizo byo urumva ntabwo nabimenya ariko aho kuryama ho hari ikibazo kubera uru wabyumva muri hano Rubavu ntabwo hari ahantu henshi cyane ho kurara urumva abantu bari bavuye i Kigali ni abantu benshi cyane harashize abantu bakajya barara mu mamodoka yabo cyangwa hasi bakarara mu tubyiniro bwaca bakashaka ukuntu biyeranja ariko aho kurara ho hari hashize n'ibyumba bari babyongeje urumva barabizamuye ijwi ry'umukobwa se ngo watakiraga mu nzu y'inyubako nawe wararyumvise ntabwo njyewe nigeze ryumva nabibonye kuko namwe byabagezeho ntabwo njye rwose nigeze ndyumva ntabwo nari ndi kuba muri loji cyangwa se muri hoteli njye mfite hano umuvandimwe wanjye niho nari ndi kurara urumva ntabwo ibyo nabimenye nabimenye kuko namwe mwabimenye ndi kumwe n'umusore witwa James Ngashafute akaba adashaka kubaza uraho neza amakuru ni meza nashaka kukubaza ugereranyije uvuze ko amacumbi yashize barara mu modoka ugereranyije nkuko twebonye ku bitangazamakuru ni nk'urubyiruko rungana iki ku mibare ushyize ku ijanisha ni nk'urubyiruko rungana iki ese bari mu gice cy'imyaka ingahe ni hagati y'ingahe n'ingahe bari baranga urebye n'ubundi abasanzwe basohoka muri Kigali cyangwa abo dusanzwe duhura kuko nanjye ndi urubyiruko mba nasohotse rimwe na rimwe nibo n'ubundi bari biganje hano muri Rubavu nko mu myaka 28 kumanura kugera nko kuri 20 28 kugera kuri 20 urumva ni urubyiruko rw'abantu bakiri batoya cyangwa 30 kumanura niba se warabashije kureba neza ugereranyije wenda ntibipimirwa ku jisho ariko se ugereranyije wabonaga ari imanzi cyangwa ari amasugi ibyo ngibyo nawe waba wigije nkana kubera ntabwo ibyo bintu bipimirwa ku jisho urakoze ariko ubona biterwa n'iki muri rusange kuba urubyiruko rumara iminsi 2-3-4 mu gasozi bataye famiye zabo just having fun ntekereza ko nta yindi mpamvu cyane baba bagiye kwishima urabona abantu bamaze igihe kinini muri lockdown basa nk'aho babaye kubera ko ari turiho so rero baracyafite wenda kuba bakoranye no kwishima cyane barumva bakiboshye no ubu bari bohoye barumva noneho bakora buri kimwe cyari bohoye koko sando urakoze urakoze na sando do abantu b'ubu umukinnyi wa filime muri miyamo ndetse n'izindi zinyuranye urakoze kuganiriza Juri TV kabisa ariko iyo nkuru yo kuvuga ngo udukingizo twarashize na roji uyu manukana amakuru yose wayataye ubwo byarashize pe ndaje mu kanya ngiye kuzamuka mu kanya nimugoroba ewa nuhagera uhita umereza ubwino bwose ukuntu amajwi ngo yasanze Kigali bimeze abakobwa bari gutaka ewa ubwino bwose ni kuri Fan FM aho bari bazabariza ibyo bwa mbere cyane sawa urakoze sawa bamwita rero Sando Don umukobwa nawe uri ku Gisenyi just go having fun having fun aya barabeshye abakobwa barasaze bro barasaze muri iyi minsi barasaze none igitangaje biragoye kumenya ikibanyura bari ababebe biragoye cyane kumenya ikinyura abakobwa b'iki gihe turashoboje urumva ko mu by'ukuri urubyiruko byanze bikunze niba hari abasore abakobwa bari hagati ya 20 imyaka na 28 urumva cyangwa sitarange urumva ko ari urubyiruko rukeneye ibyishimo rukamara iminsi ne mu gasozi ngo bagiye just having fun bivuze ngo hari ibihakorerwa binyuranye bivuze ngo rero ubwo inama yawe watanze koresha ibitekerezo wowe nibakoresha ubwenge bwabo bareke gukurikiza amarangamutima kuko niba hari ikintu naje gusanga amarangamutima aradushuka yeah cyane cyane pe
wakoze cyane James. Nawe wakoze. Yitwa James yambaye herena ryiza, yambaye ingofero keza, arasa neza, ubwanwa bwiza. Tuntu twiza twose, ubwo nizere ko mwana mukunze cyane. Abakunze byinshi cyane mwese subscribe aho hafi aho ngahari za Juri TV nibashimire ko mukugenda mubikora. Yitwa Sharomi kuri Okimu wacu uri kuri kamera. Afite Instagram yitwa ngo Kim Model wundi ayipostinzeho avuga ati coming home. Eh coming home. Okimu wakoze cyane. Nanjye nakoze cyane, James yakoze cyane. Ibihe byiza. Nakoze.